Paramutse banyarwandakazi banyarwanda banyarwanda banyarwandakazi amahoro y'Imana n'imigisha byayo bibe kuri mwebwe aho muri hose mu Rwanda mahanga migabane itandukanye y'isi turabifuriza ibyiza ni Asumani niyo nambaza turashimira cyane abakunzi ba Rwanda Rugari TV na Rugari akadomo rwa inkunga umusanzu mukomeje kuduha mugira amahoro y'Imana n'imigisha yayo arabamaze iminsi batubaza bati mwagiye hehe bimeze gute ko tudaheruka kubona ibiganiro byanyu kuri Rwanda Rugari TV nibyo koko ariko mwari mushonje muhishiwe niyo mpamvu tugarutse kugira ngo tubakire muri make impamvu zimwe na zimwe zatumye mara iyi minsi mikeya ntabwo nyinshi cyane mutabona ibiganiro byacu mukomere cyane banyarwandakazi banyarwanda banyarwanda banyarwandakazi twihuse rero icya mbere nuko twababwira ngo umunyarwanda yaravuze ngo umuheto ushuka umwambi bitari bujyane icya kabiri imwe mu mpamvu ikomeye yatumye muri no minsi mutabona ibiganiro byacu twari turimo tubakurikiranira ibyo twababwiye mu minsi yose twamaze tubaburira twabakurikiranaga iki rero cyangwa ni ibiki twacukumburaga kugira ngo tubaburire nk'uko dusanzwe tubibabwira tumaze iminsi dushukumbura ibyo wa mugabo wiyise cyangwa mu kinyarwanda bita ingirwa perezida Padiri Thomas Nahimana amaze imyaka n'imyaniko ababwira mu minsi yashize akababwira ati uwampa miliyoni y'amadolari ya bintu bamwe muri mwe cyangwa abenshi muri mwe mwumvise ko ari bisanzwe ariko twebwe si uko twabifashe ahubwo twinjiye mu gusesengura mu gukurikirana no gucukumbura impamvu zabyo twabigezeho rero nubwo tutarabigeraho byose ariko banyarwandakazi banyarwanda muri rusange by'umwihariko banyarwanda banyarwandakazi muba hanze ya miliyoni y'amadolari Padiri Thomas Nahimana yakomeje kubabwira ko akeneye ari hafi kuyigeraho kandi yavuye mu maboko yanyu hanyuma mu gihe gitoya ntago muzaba mukimwumva ibi tubihagazeho twarakurikiranye twaracukumbuye twamenye amakuru twahawe amakuru y'amakonte ye n'izindi nzira ayo mafaranga mutanga anyuramo twabigezeho rero banyarwandakazi banyarwanda muba hanze cyane cyane mwitwa ko muri opposition muri opposition nimumenye ko rero noneho Padiri Thomas Nahimana bwa mbere ya miliyoni yabashatsemo ari hafi kuyuzuza bwa kabiri aba mufasha cyangwa bamufashije abambari be ba hafi babiziranyeho rwose ubwo ndavuga ingirwa ministre w'intebe w'ingirwa guverinoma ngikorera mu buhungiro Jean Paul Ntagara ndavuga umugore we Flora Karenzi
ndavuga Jeanne Mukamurenzi ingirwa ministre ngo w'impunzi cyangwa ushinzwe ibibazo by'impunzi ndavuga ingirwa ministre ngo yisana mitima Mwemayire Félicité kuri Zoom Mwemayire Anita Miranto ni hariya Cape Town muri Afrika y'Epfo ndavuga ingirwa ministre ngo ubutabera witwa Yinosa abandi baza nyuma banyarwanda kazi banyarwanda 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 kazi ejo bunda ha Padri Thomas Nahimana na Jean Paul Ntagara bagiye hariya kuri Zoom barabajijishije bahiritse ikibuye bya bindi bamenyereye kubera ko babanje kuyipanga mu gikari barigaraguye bari bararakaye baravuze baravuze kubera ko bari abantu nini ntihoza mu kuvuga ariko birangira vuze ngo niba tutabonye ubushobozi turabivamo mwabyumvise rero kandi baraje babivemo koko barasimbutse bati muduha amafaranga mudufashe ubwo ni nyuma ya mishinga za kagoma n'ibiki byose batayo ariko bateye intambwe bageze no kubacuruzi barimo na wa musaza witwa Rujugiro Tiberi ayabatwa bati ni muduha amafaranga banyarwanda banyarwanda kazi banyarwanda kazi banyarwanda twarababwiye ngo aba bantu namabandi abeskuru n'abatubuzi biyambitse uruhu rwa politiki ni inkora busa zicuruza amagambo inkora busa zijya kuri Zoom sikamara amasaha atatu bakajajwa kujajwa mu kinyarwanda murabyumva ingirwa ministre w'intebe nabasezeranije yuko ibya Jean Paul Ntagara ari birebire nzajya mbabwira dosiye ku yindi kuko ndamuzi na waziko muzi akajya hari akavuga kavuga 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 nuko barangaza nuko barangaza abanyarwanda kazi banyarwanda noneho badukanye iby'imitwe ngo y'ingabo Jean Paul Ntagara abanyarwanda kazi banyarwanda murabizi yuko yacamatanye na Padri Thomas Nahimana avuye muri RNC kwa Kayumba Nyamwasa none uyu munsi arimo arabavanga arabacanga canga arabarangaza ubu rero ibyo twababwiye mwatangiye kubibona nyine turabizi ko mwatangiye kubibona ariko mukomeje kubibona iyo mubona Padri Thomas Nahimana na Jean Paul Ntagara bajya hariya babanje kubipanga bakavuga ukuntu bashaka amafaranga bakavuga ukuntu bashaka gukora diplomasi diplomasi y'icyuka biriya ni business y'amagambo banyarwanda kazi banyarwanda Jean Paul Ntagara mubona hariya mbere yuko ajya muri Canada mu mwaka w'2012 amaze imyaka 10 muri Canada kandi habanje kugenda umugore we Furura Karenzi nabibasezeranyije ko nzababwira uwabafashije kugenda umupadiri
nibanga riri hagati ya uko ari batatu uri ya Jean Paul ntaga ntabwo abizi nubwe nubwa yaba bizi ariko burya ngo ntabwo bwumwibye ayorwa ha muhishi Jean Paul ntagara azi ibanga riri hagati y'umugore we Furura Karenzi na Padiri Roy arabizi ariko nta kundi yabigenza kuko yihaye ibyo kuzamura umutwe bamukocora uko Jean Paul ntagara nicishwa hangaha birazwe byo tuzabigira umwanya wacu icyo nshaka kubibutsa nshaka gukomeza kubaburira nuko mumenya ko Padiri Thomas Nahimana na Jean Paul ntagara mimayire Félicité mimayire Anita Furura Karenzi aba bantu bafite amabanga akomeye cyane ashingiye ku mafaranga ku mayero ku madorari mu boherereza ejo bundi nkuko nabivuze mu kanya Padiri Thomas Nahimana na Jean Paul Ntagara bavuga bakomoje ku kintu cyitwa pasiporo ya pasiporo y'ikiwani babacuruzamo amafaranga Jean Paul Ntagara riramucika aravuga ngo hari n'abantu batatu banyoherereje amafaranga yo kugura pasiporo ngo mu kanya ndayakoherereza abwira Padiri Thomas Nahimana murabyumva icyo bisobanura niba mutabyumva muzabyumva ejo ejo bundi muzamutubwira ariko mumenye ibyo bintu mumenye ibyo bintu batayo y'abantu igihumbi yingirwa perezida Thomas Nahimana avuga yise kagoma kwashakamo amafaranga hanyuma bikarangira ngo niba mutadufashije turabivamo banyarwanda kazi banyarwanda ntandurirwana n'ingoma ibyo nabiba bw'inshuro nyinshi kuvuga ngo ugiye kurwanya leta ifite integrity ifite igisirikari leta iyoboye igihugu gifite ijambo mu ruhando mpuzamahanga nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ubu tuvugana ari mu nama New York inteko rusange y'umuryango w'abibumbye banyarwanda kazi banyarwanda byarangira uriya mwesikuru Padiri Thomas Nahimana uriya mujura uriya mubandi akajya hari akababwira ngo umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ntawe ukiriho ubu se muracyabishidikanyaho Perezida Kagame ayoboye Chogam ayoboye umuryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'icyongereza Commonwealth muri manda y'imyaka ibiri byemerejwe mu nama ya Chogam yabereye i Kigali ejo bundi Padiri Thomas Nahimana n'andi mabandi magenzi ye yarwanyije ku buryo butihishira biramuyobeye inama irabaye nyakubahwa Perezida Kagame ejo bundi agiye Londres mu muhango wo gutabariza umwamikazi Elizabeth wa kabiri ibyo byose murabireba aho muri abari mu Bwongereza bari mu Burayi bwose mu Bufaransa mu Budage Denmark n'ahandi uyu munsi nyakubahwa Perezida Kagame ari mu nteko rusange y'umuryango w'abibumbye anafashe ijambo none ubu mukaba bamwe murimwe bakeya murimwe
bakigendera mu kigare kibinyoma byuriya mujura byira mwesikuru byuriya mubandi Padiri Thomas Nahimana ubashakamo amafaranga kubera ko yihaye intego yo kugera kuri miliyoni y'amadolari. Tumaze iminsi tubikurikirana ibimenyetso twarabibonye, turashimira ababiduhaye hanze iyo ngiyo bakurikirana za konte ze, za nimero zo za telefone, ni za Jean Paul Ntagara, ni za Flora Karenzi, ni za Mwimayire, naho batuye naho baba. Twabwiye ko Padiri Thomas Nahimana aba Ruhavure mu birometero birenga 200 bivuye mu mujyi wa Paris mu Bufaransa. Twabwiye yuko Jean Paul Ntagara n'umugore we iriya mwabona kuri Zoom Jean Paul ari kuri Zoom mumureba avuga ubwo simvuze ya nkotsa y'inzererezi y'umugore witwa Karingane Yirimine nzagaruka mu minsi iri imbere. Hanyuma hagati umugore we Flora Karenzi agahamagara ngo urashaka umugabo wakamwaza ngo urashaka ngo turi mu kiganiro ngo urashaka ijambo, kandi Ntagara ari muri saro, Flora Karenzi umugore we ari mu cyumba, akabwejagura bikarangira amasaha 2:30 akarangira. Nuko banyarwandakazi banyarwanda mukagira ngo bariya n'abana barazwi. Ikindi nababwiye ngo umuheto ushuka umwambi bitari bujyane, ni naho ndi bucumikira iki kiganiro. Bariya bose mubona cyangwa bamwe muri bo banyarwandakazi banyarwanda mubakurikira mu kigare mutanabazi, ejo bundi baraba bari mu Rwanda, baraba bari i Kigali. Jean Paul Ntagara araba ari i Kigali, ureke ibyo babeshya. Padiri Thomas Nahimana turabizi ko yamaze kubona ko nta nduru irwana n'ingoma, ko kurwanya leta ifite imbaraga udafite n'impamvu ntacyo byamugezaho uretse gucuza amagambo, uretse kubashyushya imitwe, kubera ko n'intego ye ni umunyacyangugu, nta mikino agira. Narabibabwiye icye ni urufaranga, urufaranga abanyarwandakazi banyarwanda, ya miliyoni y'amadolari yavuze ko akeneye ari hafi kuyigeraho, ashigaje nibura 5%, kandi ni mwebwe yaturutsemo. Mube maso abayamuhaye abayatanze, mwihangane abatarayatanga, mube maso. Murabona ibintu Jean Paul Ntagara ajya hariya ngo hari abantu bashinze imitwe ngo Rwanda People's Liberation Army, Rwanda Freedom Fighters Army, bariya bose avuga abanyarwandakazi banyarwanda n'abantu bagenda barukirita. Ejo azaba babwira ngo ariko ngo ya mitwe, ariko umuntu ashinga umutwe w'igisirikare akabitangaza. Banyarwandakazi banyarwanda, Padiri Thomas Nahimana ajya hariya ngo ndashaka batayo, uriya si umusirikare. Ntabwo ababwira ati dufite abajenero cyangwa abajenerali bazayobora iyi batayo, abakoroneli, abamajoro, abakapiteni n'abandi bo hasi, nuko mugashyuha rero mukamuha amafaranga. Ibyo ni uburenganzira bwanyu. Gusa muri iki kiganiro kigufiya nabateguriye, icyo naringabije ni uko benshi mwakomeje kumbaza ngo uri hehe ko tutabona ibiganiro byawe. Nibyo nari ndimo,
nibyo nacukumburaga nibyo nakurikiranaga hanyuma ibyo nayimaze kugeraho byari ngombwa ko mbibatangariza ibindi nzabibatangariza mu minsi iri imbere mu gihe kiri imbere kuko ibiganiro ni byinshi cyane twamenye namenye ibintu byinshi cyane yewe Asumani niyo nambaza namenye byinshi pe Padiri Thomas Nahimana muramwitiranye abanyarwanda kazi banyarwanda uri yasu umuntu abamukurikira mumukurikire ababwira babo ngira ngo mumaze iminsi mumubona yahamagaye umugabo witwa Munyarugerero François Xavier uriya ndamuzi ayobora ishyirahamwe ry'abanditsi b'u Rwanda mu 1987 nzamugarukaho babazi ko tutabazi hari nabandi barimo abitwa ya musaza rwaka Teobar nibwo bwa mbere mvuze iri aya mazina aba bose tuzababwira kuko u Rwanda uyu munsi ntabwo ruzongera gupfa twarabibabwiye mugira amahoro y'Imana.